ntimuzaba abantu bategereza ko hari ibintu leta igomba kubagezaho. Leta ifite inshingano, ariko leta ninde se ko ari imwe? M23 yihanangirije abayobozi bayo nikivanga mu mabuye biri buborohere kuvuga ibipapuro. M23 bavuga ko ifite disipuline. Yego, urugero mu kigo cya Bihayimana baba bavuga ko abana bahiga baba ari abana bafite disipuline. Byabujije abana bo mu by'Imana gutwika ikigo. Igitero cyaragabwe ngariko agaragaza ko nta bimenyetso abifitiye ngo kuko yahise asaba u Rwanda kwikorera iperereza. Mateo bareba ibintu yari yanyweye ejo General Byamungu Bernard baradoya kutoka Goma kuja Rubaya kama imeharibika nayo ni kosa ya Kagame. Yingingiye perezida wa Angola guhana u Rwanda no kwambura ku ngufu ubutaka umutwe wa M23 yigaruriye. Katwumva akanyafu rero uburyo perezida Lorenzo agiye kubwira umuntu ati tega kabuna. Naho na jeshi M23 inapanda inakatala iyo uongozi mubaya Kinshasa. Ibi ni biba bigaragaye ariko bura n'ikindi gihe M23 yararokiritaga. Uherereye mu bice bigoye ufite inkuru ariko kwicuruzaho biragoye. Tera inkunga mama w'u Rwagasabo tubashe kugera mu turere twose tw'igihugu. Inkuru zanyu ntizigasazire mu nzira. Nimero yacu inyuzwaho inkunga ni 079 193 51. Ku bushobozi bwawe bwose uhereye ku giceri cy'ijana tera inkunga mama w'u Rwagasabo. Yego nshuti bakunzi, rero mukurikira ibiganiro byacu Scovia Fashion Shop munoneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri Rwanda Revenue. Hari akarenge kanditsemo Scovia Fashion Shop muri Mike. Ako karenge kari mu ibara ritukura, iyo urebye hasi ibara ritukura uribona harimo nomero za telefone wahamagara. Ako karenge kanditsemo Scovia Fashion ugakurikire kare kujya mu iduka ngo pi. Kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa, gana Scovia Fashion House. Muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original. Tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye. Muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye. Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Mike. Winjira ahakorera Rwanda Revenue ugakurikira akarenge kanditseho Scovia Fashion Shop kakugeza neza aho dukorera. Kuri ubu kandi tubafitiye umwihariko w'uko dufite atoriye ibadodera modori zose mwifuza. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0794 248 443 cyangwa se 0785 48 084. Scovia Fashion Shop, style with us. Uyu munsi turi ku munsi wa gatatu ku itariki 8 z'ukwezi kwa gatanu Gicurasi 2024. Mbahaye ikaze. Gwahikaze nawe bwana Shadar. Asante sa. Hanyuma Scovia wabibonye? Wabibonye wa? Irikada. Ntabwo nabibonye. Ari Scovia Fashion. Narindi rubaya mukanya. Duri Scovia Fashion ndikubona hano umuntu yavuze ngo makuru ko Scovia atari yampahera. Ikibazo. Kandi ni ku muryango, nanyoro ku muryango. Mu ndani. Mimbere. Inama yego ntago ari mu cyumba cy'inama ari ku ruhande rw'icyumba cy'inama. Mu nyubako. Wajyaho ni nko mu nyubako. Hari umwe nabonye rwose wagiye kumugurira kuhanga bwa tekinike baze kudushyiraho aka gashusho cyangwa plutôt iyi foto ati delight to do have met Scovia Mutesi. Ego proudly representing Rwanda in Tangier. Tangier iyo iriki ibe ibindagi ubwo ni danje itanje tanje initanje aho ni muri Morocco. Gearing up the third international congress of 70 African women of expertise at the fifth inspiring Rwanda women. Rwandan women are set to shine at the congress. Entrepreneurship, women empowerment. Hari yo nama izarangira ryari? Tangire mbarire vide ryanjye. 10th. Ubwo asigaye iminsi ibiri. Ku munsi wa kabiri. Kubanga bwa tekinike ndizera ko badushyireho iyi foto ya Scovia arimo representing afite ni darapo. Yambaye ibaje n'umwenda w'umweru n'igitambaro mbona rwose ni igikoyi. Simbizi ibyo bintu by'ibikoyi. Ibyo bintu se ni ibyo yajyanye. Ibikapu, imyenda, tagirana. Ibintu byose yarabifite buryo bikoresho biri mu nzu. Ubwo se katazanye ubitanga. Ni wowe wenyine. Ni wowe wenyine. Ntacyo ariko.
atazamukanye wabundi bitaga nicyo kibazo ariko byanze ikunze buri yagiye mu nama ruhasigara eh ubuze buri azamukanye n'ubitanga ni bikapu byinshi bikoze mu buryo butandukanye bwa made in Rwanda byiza rwose harimo nibindi bitambaro ndi kubona byinshi imyenda itandukanye amasharupe ibintu uyu hano hahagaze afite nakadarapo ku Rwanda gatoya bendera ry'u Rwanda inyuma yaho inyuma yero no ko hari abantu be bibera nk'abanyamaroke koko wetse mubwire buri uzagira ishema ryo uwitwa Shakila ke umutoni rwose yashimiswe yako yaje kumuri ku Rwanda no muzi muri ministeri yari maybe ambassador muri Shakila umutoni yari ambassador gaturebe wenda nk'amakuru ye yihuse ari ku rubuga cyangwa se Nimwe na fete akora kuko ndabona hariho urubuga rwa Minafete yarushyizeho Minafete dot what yego yego ubwo mu byukuri abayishimiye kubona umunyarwanda kazi bazamukanye oya cyangwa se yanamusanze abayo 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 ndumva mbizi bese ibintu byo muri Maroc ni iryo zina gutyo tugiye kuganira ku bintu bitandukanye ndaje nkubwiye n'abandi bafatanye bikombara hari benshi M23 yihanangirije abayobozi bayo cyangwa se abayirimo abasirikare bayo abayobozi abaki boss nyamuneka twafashe rubaya nta utayizi kari ibuye ryise kari ku kirombe cyise ni kivanga mu mabuye muvangura amasasu n'amabuye akakubwire no kubivuga biri buborohe kubivuga bipapuro twemve turaba bavuga ko ifite display yego yego gute ukahita niyo byivugiye none se reka nkwereke reka nguhe urugero mu bigo bya bihaye imana nakubwira neza mu kigo cya bihaye imana baba bavuga ko abana bahiga baba ari abana bafite discipline byabujije abana bo mu by'Imana gutwika ikigo ari anamakonari yego ntabwo rero nubaho ngawe nawe rero ntabwo baburamo sibyo ko niba bafata amasaha ubu ngubu yashyize akantu ko kwihaniza itabuze ubuntu batanye kwigira ikonari yego atanye nko kurambika imbunda agatanye gukaba ka mu mifuka avuga ati hano giye numva twuzuyemo shyira no mu ishati hari udukoko tugera imbere ya bushe rwose tukahisirisimbya hanyuma iyi Kongo nayo ubwayo ibyo byose biri kuberamo nabo nyiri kwinginga ngora nge agora iraduha miti ngihanurwa ko dufite ibibazo angora sira dushyiraho impapuro irafata abayobozi b'igihugu cyacu u Rwanda mwitaje ko nshinga narabisomye neza ko rivuga ko nta munyarwanda wakohezwa hanze akekwaho ibyaha hanyuma ejo twari turi mu ihuriro ry'urubyiruko rw'abakora bushake bizihiza isabukuru y'imyaka 10 bamaze bakora ibyo bikorwa byukorera bushake Youth Volunteers ni ya 2014 nibwo yaje yego ndumva ubwo ari uko nguko 2014 ni 14 ba volunteer kuko ibintu by'u volunteer byahereye ku bintu by'itorero bakaba birabyurugerero biri muri kuko ndibuka harije twari mu itorero barasabye bati abantu mushaka kujya mu Youth Volunteer ni bande bariyandikisha bashaka kujyamo abari bagiye kuza Kigali ntitwakiyandikisha ubwo rero ibikorwa by'ubukorera bushake kandi banakorana ubushake koko ni byiza kuko byagiye bifasha ejo bagaragaje uburyo byagiye bifasha igihugu mu imibare narayibonye amazu menshi ubwiherero bwinshi biraro amashuri ubu ya rwose giye numvisemo imibare y'akarere ka Ngororero Ngororero y'ubu iracyakeneye abakora ubushakashatsi akarere ka Ngororero ntabwo yitwa Nkusi yitonde yasimwibuka neza meya wa Ngororero ubwo azatubwira we na vice meya afite vice meya unabonye isobanutse uzi gusobanura ibintu uje gusobanura kumenya gusobanura ibintu rega no gusobanura kare arasobanutse ni nk'uwirutsiro eh ahantu hose arasobanura si umurebye uravuga uti umugore arasobanutse ko kansuze neza n'imibereho myiza y'abaturage oya nameshya byose nta kibazo ndebera visi imiharutsiro w'imibereho myiza nzamwibariza koko niba imibare ejo umwe mu bakora bushake baho yatangaje koko niba ariyo byaba ari ibintu byiza cyane yego yaravuze ati umwe mu basore bari bahagarariye akarere ka Rutsiro Prito Kangororero yego urebe muri Ngororero yaravuze ati nkatwe nk'abakora bushake twafashije akarere kacu kumanura imibare y'igwingira ati murabizi ko twari turi muri 50 niba ari na 2 gutyo yego twaramanutse ngo turi muri 20 niba ari na 7 niba ari na 3 yego iyo mibare yabishimishije iyo reduction iteye ubwoba ya 1/2 nahise nikangana n'ica iyo mibare niyo birashoboka ko ishobora kuba ariyo kubera ko hashyigo ibiramutse ari byo yego ubwo akare kangororero kahita kaza mu turere turi hafi nyuma ya za Kicukiro iri kuri 17 kugeza ubu n'ibitaramanutse nayo yego iri mu bana bagwingiye
bari ku kigero gito mu gihugu. Eh akare ka Kicukiro niko kazi imbere. Eh burakazi imbere. Kuko Kicukiro hatuyemo imiryango myinshi ikize cyane ku. Namubonye mukundo Hirwe Benjamin eh. Ngwamubonye? Namubonye. Reka turebe niba ari we koko. Niwe. Akore yabatse. Eh nuyu. Ndamusuje buri kintu. Nzamwibariza Benjamin, Benjamin. Benjamin. Yego nzamwibariza niba koko iyo mibare ariyo bagezeho. Noneho niba koko nabo babihamya ko ari ukubera abakorera bushake bari muri karakara youth volunteers ashinzwe imibereho myiza y'abaturage yarimo gusobanura ibintu yo mu mutunze kamera muti dusobanura kuri ibi bintu arabikubwiye kugira ngo nibyo yaraye aboroka oya ngenda musuhuje ejo umukuru w'igihugu Perezida Kagame ahura n'aba bagize ihuriro ry'urubyiruko yabahaye umwanya rwose munini kabisa abantu barisanzura hariho n'ubyishejo singabyaye ndivyo abanyamakuru bajya guhura nawo gasanga uri mu kigana bavuga ngo sasita zirageze dutahe the last question bageze ku kibazo cya kabiri ati Perezida ati no hari abantu bakimaritse amaboko benshi ariko burura mudamu aherutse guhuza kiriya kiganiro nyine tuba tutagenze neza agira ngo batwarabyoye n'utuntu tuba tutagenze neza ariko ntacyo buriya rigabe hari igihe ureba ugasanga wenda umwanya wari mutoya uwace wa mugane atari yabeshye koko iyo rero ibyabyo yabaye umwanya n'abumvisha urubuga ati wazaritse kaza kugusura mu biro bahungu n'abakobwa bari dodoye rwose yego benshi bari bagishaka kuganira nawe ariko birumvikana ntago hariya buri wese aba yumva yifuza ko yamuha umwanya ariko nukajye bakagura bira bintu nyine bashaka kuhita bagira gute se ariko umwanya yarawubahaye pe umwanya kubahaye umwanya wo kuganira uzi ko wari usuye ijambo yababwiye ariko ni nabyo byiza nibyo bigezweho n'ubundi ni nabyo byakabaye kuko nawe yaraje arababwira ngo nta bintu byinshi bihambaye navumbuye ngiye kubabwira yego ibyo mbabwira ni ibintu namwe mwakabaye muzi ejo rero Perezida arababwiye ati rero leta nimwe abaturage ari bo leta ntimuzicare muvuge ngo hari ibintu leta igomba kubakorera kuko leta nimwe wenda central government sitwe ariko leta nitwe ariko leta igaruka muri twe iba muri twe abagize guverinoma muri presidence yavuze abavuga ati niba mwivanze abaturage ba leta natwe tugomba kubyivangamo njye judite ndi kumwe nawe namaze kwivanga mu baturage judite niwe wanjye buriya leta y'abaturage ngo mufatanye nabo mugera ku iterambere ariko mwarenze gufatanya mwivanze rero nayigomba kuza byanyu kare abantu burani monitoringerega yavugaga si ukwivanga niyo byo kwivanga mu mikorere yawe turaza turebe ibyo murimo ni ibiki ubukuru w'igihugu ati yego niba kuri tekerike dufitiye kuri uyu munota ni nk'umunota umwe gutyo n'amasegonda nabwo sinzi ko umuntu tugeramo yego badushyiraho iryo jambo uvuye kuri ibyo rero no kuri leta ntimuzaba abantu bategereza ko hari ibintu leta igomba kubagezaho leta ifite inshingano ariko leta ninde se ko ari imwe igihe mutayifashije mutayishyigikiye mutakoranye nayo nta byizagira bigezaho ibyo bifuza ubwo bumenyi rero n'ubwo burezi imirerere yanyu yaba iyo mu ishuri cyangwa yo hanze y'ishuri niyo ituma gukorera ubushake bigira akamaro aho ubundi ntacyo byamara yego hari icyo tumvise hari icyo urenzaho inshuro zose numvise Perezida wa Repubulika avuga ndumva ntimuzabantu mutegereje ko hari icyo leta izaza ikabakorera yego leta ifite izo nshingano ko hari ibyo izabakorera ariko mwe mutabigizemo uruhare ntese tudahari leta yabaho ubumenyi dufite ubumenyi urubyiruko yabwiraga nge nubwo yabwiraga rura rubyiruka ejo yego wabwiraga urubyiruko rwose mu gihugu ariko n'abakuru barimo bicaye bameze nk'abantu bavuga ngo ugatera inda umeze nk'ushinzwe gutera inda ngo leta izaguha igikoma izaguha mituweli izaguha aho kuba izaguha byose njya mbwira abantu nti ntimukajye mufata u Rwanda ngo muvuge ngo ni ibirunga ni imisozi ni ibibaya ni ibiki u Rwanda nitwe tudahari hari nk'ubundi buso tugiye baduterureho bakadupestingayo aho niho hakitwa u Rwanda
kuko nitwe banyarwanda nitwe banyarwanda ubutaka ubutaka burahinduka imbibi ntibazikase se ahari mu Rwanda ntihabaye ejo ndara abaturage ntihabaye hirya hanga harimo kurwanira hari umuturage wakoze ibara w'umukongomani akatama igihugu gatatu ndagirana ahita cy'u Rwanda ahita avuga tubundi igice cyatirikwaze icyake ndi cyose avuga ati iki gice Kongo igomba kuzika gifata ndabwiye ati merci beaucoup azaza fata ndarabwiye ati merci beaucoup ahubwo naho niba ari keke ngo yakase yabashije kurya azaza fata katwigendere nandi bako yego tujye kuri Matayo tujye mu bibera mu mutekano uri mu karere aha niho nabonaga ngo M23 yihanangirije uyu Matayo se turamutarutse Matayo America eh kadure kuri America tumwe kwa mugabe tuza tuganiwa Matayo urumva bigendanye no mu bigendanye no mu Rwanda amakuru ya America ariko ari mu Rwanda Matthew Mira umuvugizi w'ibiro bya Blinken juwanye n'amahanga agira cya bwa mbere ari monogora ati turamagana igitero cy'igisasu cyagabwe n'uyu n'uwo ngo Matayo Matayo n'arugaba ari na serie nkurikije ukuntu mba mureba nawe si gusa nyine giye namaze kubona ko yamaze kuvuga ngo Amerika ntago ifite ibi ntago ifite yagaragaje ko idafite ibimenyetso biri tangible ku byo yashinje u Rwanda mpita numva mugiriye impuhwe nawe si gute se ubuvuga na buriya Amerika ni igihugu gikomeye gifite ijambo ku isi cyangwa Amerika ibidukoroga Reka nkwereke. Ibidukoroga nyine abantu benshi bumva kandi nko gukoza gati mu ndo. Abaturage b'Abanyamerika nibo bantu b'abana beza ku isi. Ariko abayobozi babo ntabwo ari abana beza. Ikintu abayobozi ashobora kuvuga, isi yose ishobora guhita icyemera kandi ukuri kandi ari ihame. Uretse wenda. Hariya rero buri biri gukoroga isi biri gukoroga mindi z'abanyafurika. Nicyo aho ngaho rero mbatayo. Kumuntu kumva yavuga ibintu mu gitondo akabihindura kumva taski hari ikibazo se. Nere urumva hari umuntu ugezeho yimubaza. Nta muntu wabajije Matayo ibyo yavuze. Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagaragaje ko nta bimenyetso zari zifite byerekana ko zashinjaga u Rwanda ingabo z'u Rwanda n'umutwe w'Imuventura kurasa mu nkambi ya Mugunga iherere mu mujyi wa Goma icyo gihe ariko ni nabyo u Rwanda rwavuze n'umuntu nta bushakashatsi bwakozwe nta bushakashatsi wagezeyo uvuga ati ibintu bidafite ikintu bishingiyeho ni baseless biranagora no kubyisobanura biranagora biraruhije cyane biraruhije z'ukuntu umuntu ashobora kuza akavuga ngo ni wowe unyibye mwibye ntase oya wenda ntushobora kwiba uwakwibye ntushobora kumuyoberwa uyoberwa waguhishe ariko se mutahuye yaba yakwibye mutahuye nyine ngo uwe ntago uri gusa n'unyibye nkunami shaka kwibye aho wataye mutwe Matayo sinzi ibintu yangweshye nje wenda nabifashemo nk'uburyo bwo kutwereka ko baba ari aba super power bari aho nyine isaha kuba bari super power byo bari super power kudukoroga mu mutwe bafite ibintu byinshi ibintu byo kuvuga ngo asi genda uvuge gutyo kuko umuvugizi uri umuvugizi avuga ibyo ariko yakagombye kuba afite amakuru none se niwe niwe bamubwiye ngo navuga atyo kuki Blinken atari waje ngo abyivuge Amerika ntaha ashaka kuvuga ati Blinken navuga ati oya icyo nabarashemeje ubundi cy'urugambo kiracyashushye rekano ye gukomeza kuvuga ikindi batavuga ati batazavuga ngo kandi nawe Blinken turakora agashora ya PR uyu ni wamufata nkande se nka press secretary ni press secretary wabo si umukobwa wo muri presidence yego sumukobwa no wisura nyafurika gutyo wisura nyafurika ariko afite umwungirije w'umuzungu wa wunda amaze iminsi muri kongo uyu ni nka PR wa Blinken arashaka kujya muri kongo ukabimara mu iteka ryose kabirangiye uwo mukobwa ntaheruka kugaragara hagaragara undi mukobwa umwe simeruka kumubona yego ubwo rero ngo Mira yagize ati Amerika yamaganye icyo gihe ibitero bikomeye igitero biko yamaganye bikomeye igitero cy'uyu munsi cyaturutse mu birindiro bya RDF na M23 mu nkambi yabimwe mu byabo ya Mugunga mu rusezo bwa Kongo cyateye impfu z'abagera ku 9 n'inkomere 36 inyinshi muri zo zirimo abagore n'abana umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda rero Yolande Makoro yahise anenga Mira amusobanura ko ingabo z'u Rwanda zidashobora kugaba igitero ku nkambi y'impunzi ahubwo ko Amerika yashakira mu mitwe yitwaje intwaro ya Wazalendo na FDLR bari yo ngiyo yagize ati ibi biratangaje Matthew mwageze mute kuri uyu mwanzuro utumvikana RDF igisirikare cy'ikinyamwuga
ntabwo cyatera inkambi yabimwe mu byawo mushakire ubugizi bwa nabi kuri FDLR na Wazalendo biteme n'amategeko bifashwa na FARDC mira ku itariki esheshatu ejo wundi yagiranye mathimira yagiranye ikiganiro n'abanyamakuru cyari cyerekeye ku ruhande Amerika ihagazeho ku bibazo biri mu burasirazuba bitandukanye abazwa ku kirego cye igihugu cye cyegetse ku Rwanda urumva ubunyonya politiki yavuze ko nta gushidikanya igitero cyaragabwe ngo cyagabwe n'ingabo z'u Rwanda na Inventu ngo ariko agaragaza ko nta bimenyetso bifitiye urese aravuga ko arabihamya ate nta bimenyetso ngo nta gushidikanya Matayo barebe ariko ati nta bimenyetso mbifitiye Matayo barebe ibintu yari yanyweye umuntu kuri yose no kuri no bari gute ni gute ntare hari ikintu kitari inkorano Matayo ngo kuko yahise asaba u Rwanda kwikorera hiperereza ngahumva rukagaragaza abakigizemo uruhare rubagaragaza atari igisasu babonye kiva cyavuye cyavuye muri kilometero kari 2023 rwaje gutuwa mwanya ru Rwanda n'iki niwe ruziko rudashinjwa ibyo rutakoze ibyo bintu byo kubwira umuntu ngo ikora hiperereza akubwira ko adafite ahure n'ibyabaye hiperereza ryiye bafite CIA n'abafite FBI ko numva bajye baburira Uganda ngo mwitonde ngo EDF giye kurasa bakaburira abanyapolitiki bari muri Kongo mwitonde hari ibintu bigiye ku abo baburira ba detect naho bafite ibisatellite byuzuye mu kirere ibisatellite amugane zijumera zikabona kagoma ku mipaka y'u Rwanda n'uze bazi ko bazikoresheje barebaho igisasu cyavuye Matayo ese nuko koko badashobora kuba bamenyeho cyavuye Matayo ntabwo ari seriye kuvuga ibintu badafite ibimenyetso nabo bakajya bavuga ngo nta bimenyetso twari dufite ariko ntitwashidikanya aracyabihamya rwo ntidushidikanya ariko nta bimenyetso nonese uyese mu rukiko urumva Matayo batata bamukatira ni nkuko wundi uvuga ngo njyewe niba atari nawe wabikoze nabishinje wowe ni wowe byarangiye ninge Sharuwani njye utanga amatike njyewe nashaka batari wowe nubwo ni mwene wanyu ariko ndumva ari wowe banamwere ko wabikoze ati oya nubwimenyetso bigwa kuri runaka jewe ndumva icyo nakora ari runaka wakinkore kwanze ubwo waramwishyizemo ja kurenza uko ushaka kumenya icyabaye naho ngaho yubasubiriye naho biri rero ni byandi naho bitaryoshye ni ugukomanya ahangaha bigaragaramo nk'aho ari ugushaka ko gushimisha uruhande rumwe rwari rumaze kukubwira kandi perezida Kagame muri cyakiganiro biraturuka kuri ejo wundi Kongo hari Tshisekedi abwira Amerika nimumfashe ibiki n'ibiki aho ngaho ndibuka ejo bundi ko perezida Kagame mu kiganiro yagiranye na Jeune Afrique Tshisekedi yabashije kumanipira abantu bose ababwira ibinyoma akundi tujya rero mu burasirazuba bw'iki gihugu ahari kubera ibyo byose birimo gukomanya ibihugu bitandukanye bigaruka ku Rwanda cyane cyane byose niho Kongo iri gusaba ko Kongo isaba ngo ngivatire u Rwanda ibihanite mu buhe buryo Kongo yingingiye perezida wa Angola guhana u Rwanda katwumva kanyafu rero uburyo perezida Lorenzo agiye kubwira umuntu ati tega kabuna nyuma y'iminsi hatewe amabombe ku nkambi y'impunzi ya Mugunga kandi teuzankora nyuma y'iminsi rero hatewe amabombe ku nkambi y'impunzi ya Mugunga mu mujyi wa Goma ubutegetsi bwa Kinshasa bwasabye perezida wa Angola João Lourenço gufata inshingano zose zijyanye no guhana u Rwanda no kwambura ku ngufu ubutaka umutwe wa Muventura yigaruriye ni mu itangazo ryashyizwe hanze ku mugoroba ku itariki esheshatu Gicurasi rije inyuma y'iminsi itatu habaye bwa bwicanyi mu nkambi ya Mugunga cya gisasu cyatemo Kongo rero ivuga ko amabomba atanu yateye mu nkambi ya Mugunga ngo yaturutse ngo ku birindiro by'ingabo z'u Rwanda na Muventura aho ingabo z'u Rwanda zifite ibirindiro muri Kongo hari abantu baba basekeje ibintu biri na ese ubundi ubufasha bwose basabye ubwo Amerika bemereye plutôt ubufaransa bwabemereye ubwo Burusiya bubaha ubwo ibyo kibabaha ko bataragera kuri ibyo Abarusiya baguha ubufasha ahubwo ni ibingabo z'u Rwanda zinariyo izo ngabo ziranakomeye uzi abantu bataratsinzurwa n'ahantu n'ahantu abantu bariyo ukabona babona hano izo ngabo ziranakomeye zikaba ziri mu butumwano hatandukanye cyangwa se umuntu wabaye nk'iyo paratuni namubwira ko umuntu ubwo kuye kujya kurwanira isi
umuntu yaba afite ubushobozi kwa kunda hano ajya bivushaka gusanga abaturage bose abanyarwanda muri abasirikare rore se twese se bavuga ko hari abasirikare bari muri Kongo hari n'abashyiraho za ripupe ku mafoto yose ejo bundi bakubonye uri mu mwitorero wiyambariye imyenda ya gisirikare bagatashyiraho bagatashyiraho ripu ndi wishe badete bashyiraho ikimenyetso mu minota mike dusigaje rero kugira ngo dusoze tugende mu bindi kugeza ubu ngabantu 16 bamaze kumenyekana ko bahitanwa na kira kibombe ubwo urumva perezida Tshisekedi aho yabisabye yagize ati Rwanda hasi ngo kugeza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ivuga ko amabomba atanu ngo ibyaje gukurikira n'ibindi bitero bimaze igihe bigabwa ngo n'ingabo z'u Rwanda bigahitana abaturage mu nzira kandi ngo kugeza ubu ngo 16 gisirikare cyangwa n'abanyarwanda bacyo bose bashinjwa ubwo bwicanyi cyangwa mu Ventura u Rwanda ruhora rushinjwa gufasha mu Ventura ibyo rukabihakana ndetse rugashimangira ko nta nkunga ruhereza abo barwanyi ruvuga ko rudakwiye kuryozwa iraswa ry'inkambi y'abavuye mu byabo igoma cyangwa intege nke z'umutekano cyangwa imiyoborere ya guverinoma ya Kongo Rwanda rugaragaza ko kandi ko mbere y'uko kira gitero kiba rwari rwarakunze gutanga impuru za yuko FARDC maze igihe yarashinze imbunda ziremere mu nkambi z'abahunze imirwano ukanura kumvise yego ibi byiza intwaro byanavuzwe kandi n'imiryango mpuzamahanga ikorera igoma irimo Médecins Sans Frontières ubutegetsi bwa Kinshasa bwahumurije abanyekongo muri rusange buvuga ko buzakora ibishoboka byose bukarengera impunzi n'abaturage muri rusange guverinoma ya Kongo ivuga ko itazahwema gushyira ingufu mu kurinda no guharanira ubusugire bw'igihugu ubutaka bwayo nyine ku bitero ngo biterwa n'u Rwanda yavuze ko kandi ko mu gihe perezida wa Angola afata ndageze yavuze kandi ko mu gihe perezida wa Angola João Lourenço atafata ingamba zikakaye iki gihugu cyakwikura mu masezerano ya Rwanda guverinoma yagize ati guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iributsa ko byihutirwa ko amahanga afatira ibihano bikomeye bya politiki n'ubukungu u Rwanda kugira ngo rureke ibikorwa by'iterabwoba n'ubwicanyi ku butaka bwa Kongo ngaho ubwo ngo Lourenço nadahana mugenzi we w'i Kigali ngo barikura mu masezerano ya Rwanda ari bubi bipapuro nabo burise ubundi ntago basa aho bataye uko bayaterese kose niba yerekanye ko ari ibipapuro barayavuga ariko ntibikanye ntacyo bayakoze ubwo ngo Ventura nayo yahise isaba abasirikare bayo n'abandi bakadire bayo ibasaba kutishora mu bucukuzi bw'amabuye y'agaciro irubayo bageze irubayo kuko mbere ntabyo yabasabaga bageze ishobora kuba yabibasabaga mu buryo utateruye ariko ubukaba yabibasabye mu buryo bweruye cyane ko buriya nyine isi ibivuga ngo reka turebe iyi M23 aba barwanyi uyu mutwe niba utashakaga nawo kwicukurira nk'abandi bose katurebe aro babakoze akajeste politike kagaragaza ngo koko ya discipline na Bintu Keita yavuga ngo izi ngabo buryo zimeze na wazigeranye n'iza Kongo uziruta ibisirikare byinshi muri Afrika koko iyo discipline barayi maintaininga abacukuraga barakomeza abacukure birashoboka kubera ko nujya unareba na protocole ibihari y'umuyobozi wabo yaje n'ibyo byose kandi biba bimeze ubona ko hari ibintu bitandukanye n'ibyari bisanzwe cyangwa se biba mu gisirikare cya Kongo uko ne inanga rero kuba yabibasabye ufite icyo bisobanuye itangazo yashyizwe hanze uwo bazabifatiramo uwo mutwe n'umufatiramo kazi kabo iryo tangazo rero korone inanga yashyize hanze ejo ihuriro ryabo ku itariki zirindwi rivuga ko kizira kikazirizwa kuba hari umunyepolitiki wo muri iri huriro cyangwa umusirikare wa Ventura wakishora muri ibyo bikorwa ibi ngo bije nyuma y'ifatwa ry'umujyi muto wa Rubaya muri teritwari ya Masisi hamwe mu hantu hacukurwa koruta nyinshi kuri isi tugakurikira ariko simbizi cyangwa tukabanza oya ntabwo turaba dushobora kohereza nyinshi duhora dusimburana rimwe rimwe kabiri rimwe ubwo ngubwo ibyo ngibyo bisobanuye nuko M23 na AFC ibyo byo gucukura batabirimo kereka niba bijyamo ubundi ubundi twatatuna kubohora ukagenda hanyuma nabonye
hari aka video gato yaragakwiye kinyamakuru cyitwa Sabyinyo News kuri YouTube umuntu agira utuntu nyine duke duke agenda ahuza ahuza bikemera kugira ngo twirinde nababasha abantu bararegana n'ibitsi kandi natwe tubareze induru zavuga ha uravuga hano ndi kubona hari bavuga ko M23 iri miro kiritase ubyejo ejo colonel ejo general Byamungu Bernard nakanga kakahanga cyangwa nakakakurira ni byinshi cyane birimo ikintu kiri kugaragara ugiye ku mbuga rw'ikubiranyije rwaza ari Twitter haragaragaramo yuko haragasigaho ntacyo aka video hari umuntu uri kuvuga uri kugaragaza yuko ngo Plaisir kinyamakuru cyitwa Kivu News 24 Plaisir Jeune de Lubaya on en direct dans le M23 nous disons la révolution est à la porte Kinshasa yego barimo barurira makamyo inyuma hari abasirikare si ndamubonye wa nka batatu cyabane nababonye none urubyiruko rwose ruri mu myaka 20 na imodoka ebyiri zuzuye turimo rururira makamyo rwose ngo imiryango mpaka bagiye ikinshasa gusa nyine ibi ni biba bigaragaye ariko bura n'ikindi gihe M23 yararokiritaga yararokiritaga yatangiranye bunagana so ko ntago ijya kurokirita Uganda ntijya kurokirita mu Rwanda ntijya kurokirita hehe n'abakongomani bene wabo barwanira igihugu cyabo mu bice bagiye bafata bafite uko barwana n'ubutegetsi bwa bitewe n'ibyo babubaza ubwo ku video rero turakabasigira mu barebe General Byamungu Bernard arimo agenda baba ha message zitandukanye nagiye nkatamo duke duke yatwingenzi yego ngira ngo twasoreza nga kiganiro cyacu kugira ngo tujye mu rubanza urubanza rutoroshye ese ko tugenda bagahamaga twasiga wenda tunarubwiye habantu yego urubanza rutoroshye urubanza rw'irwamagana rwahoze rwaje Kigali rugasubira Kibungo rwa rubanza rurimo rurimo abantu bafotorewe amafaranga bavuga ngo ni ruswa bakiriye ndavuga Tom wahoze ari ESC mu nyango ashinzwe ku rwa karere ka Ngoma hakaba naba bamuregaga n'ubushinja cyane kindi yuko n'uwarushinzwe iby'ubutaka yego mu karere aho bavuga ko bashaka kumwaka ruswa kugira ngo bamuhe bahe umushoramari ikibanza cyaho akarere kashaka kumwimurira yego kandi kari karandahamuhaye niho bavuga bati gute twamwakaga ruswa kandi akarekara amaze kumuha ibyo byose biracyari mu rukiko ubushinja cyangwa uravuga niho mwerekeje mu kare n'urwisumbuye cyangwa urwibanze n'urwisumbuye rwa Ngoma okay cyangwa urwisumbuye rwa Ngoma numva twasohoreza hano rero ubwo mu kanyaruka Ngoma ntabwo ari bugufi ntabwo ari bugufi reka dusimbuke tugereyo ari twa tudege twamayobera so tupa yego we niho mu gisaka cy'imigongo yego iyo zarukira hiryo birimo kujya kire utunzurize aya narahabaye ndabwa nkasuko tudege turahari ariko mbabwiye mbaza abancokoza bakicurwa kuko tudege turahari twarahabaga cyangwa se ati utagira ngo ni amagambo ubukecuru yakakubwira utagira ngo ni amagambo twarahabaga ati nubu baramwe ngo nubu ngo biravugwa ako ndi barakabona ngiyo minutse sinzi ukuntu bambwiraga imisozi ahandi abahandi batekeye ibikanyanga bigaturikana umuntu batamwirukangana ku bitaro wari kuhajya ukarebe ajya muri yo danger zone kubera iki ushobora no gutwaje ugahita ugera cyangwa ugahita ukora icyo bita rongo tani ugahita ubona nk'uburyo wazagera muri gasanga ikatugende udakererwa ushaka gukora icyo bita rongo tani yego reka tubashimire bo tubabanye muri kiganiro cyacu nakagaruka tuzongeje ku munsi wa kane w'iki cyumweru yego kimwezwe gishize kijya hese ko kitagenda huko Je nari Samuel Mutungire he? Nitwa Shadadi Habimana. Mukomeze mugire umunsi mwiza mukurikiye n'ibindi biganiro byacu, mugire umunsi mwiza. Yego dari ni wote. Aha, nashukusha. Yego naomba wa vijana, wa dada bado ambao ndani nguvu, wa vijana ni wangapi wanakubali kufanya jeshi ama autodefense ama cadre politico militaire ili tuongeze nguvu ili tuongeze kasi kwa chama AFC tuendelee mbele wangapi wako tayari na nataka kuambia kitu kimoja tusikilizane mwache makelele tupatane vizuri
mnanisikia vizuri hapo? Nilikuwa nataka kuuliza wananchi wa Kongo. Mnisikilize vizuri hapa. Barabara kutoka Goma hadi Rubaya kukufa, kuharibika ni problemu ya Paul Kagame. Mtusikilizane vizuri. Yeye. Yeye. Ndugu zangu nauliza hivi. Mnisikilize vizuri. Mnisikilize vizuri. Barabara ya kutoka Goma kuja Rubaya kama imeharibika, nayo ni kosa ya Kagame. Kulala nje hapa nyumbani, kukupiga, kukulipisha taksi ambayo haistahili, nayo ni kosa ya Kagame. Ni kosa ya uongozi mbaya wa Bwana Tshisekedi. Ile gari inakuwa kidogo, unaona vijana wanapanda. Wanapanda kabisa, gari zinakuwa kidogo. Gari zinakuwa kidogo hapa Rubaya, maana yake vitu inakuwa ingine. Unaona kabisa furaha iko hapa, iko furaha nzuri sana. Gari inakuwa kidogo, naona jeshi ya M23 inapanda na kwenda kuwachungia usalama mahali watapitia njiani. Naona kabisa gari zinaenda. Umeakutana na G5 namu nalisema. G5 unaweza zungumuza nini kwa hii mambo inatendeka hapa Rubaya? Naona Rubaya inatosha wa vijana wengi sana. Leo kwa siku ya leo wanatoka zaidi ya 150 wasichana wa vijana. Hii ni ushindi. Rubaya inakatala hii uongozi mubaya Kinshasa. Asante na wapigia mikono kabisa watu wa Rubaya. Asante sana G5. Kwao kwa kukomboa nchi yao na kwa kulinda usalama ya waraia wa Kongomani ambao wanateswa na mauvaise gouvernance ya Bwana Tshisekedi.